ibihe byiza waho uri hose hatandukanye, ndakwifuriza amahoro n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye. Nimba bitameze neza, humura bizagenda neza, nabwo ariko bizahota, nibyo nkwifuriza. Bana natwe kandi ukomeze gusangiza abandi iki kiganiro, tugusobanuriramo amazina, tukubwira ngo byahandi ku bitekerezo wandikamo amazina wifuza ko tugusobanurira, tuzabigukorera. Nimba hari ibyo ukora ushaka ko tukumenyekanishiriza, wabyandikana byo ukabitubwira, tukabigukorera ku buntu. Kora subscribe, like, share, ni inkunga ikomeye kuri twe, kandi urabo dufashije kumenyekanisha ibi biganiro tugusobanura mu mazina. Reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye izina Colombe. Colombe ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikomoka ku ijambo rya kera ry'Igifaransa Colombe, rikaba risobanura inuma. Colombe ni umuntu utuje kandi ugira gushidikanya muri we, kandi muri we ugeramo kwitinya ndetse no kumva ko atisanzuye ku bandi. Abamubona akunze kugaragara nk'aho abiyemeraho cyangwa nk'aho atapfa kuvuga cyangwa adapfa gusabana na buri wese. Ariko muri wese ko abameze, ahubwo agera kwitinya kumva yuko afite n'ukuntu agifite igihunga muri we kitamukururira kumva ko yasabana n'abandi cyane. Ni umuntu uzi kubaho mu buzima bwiza kandi yifuza, uba wumva arenze kandi ari afite icyo arusha abandi, akumva yiyumva ko ari mu rwego rwo hejuru, rimwe na rimwe bikamukururira kuba hari abantu yafata nk'aho abarenzeho cyangwa ashobora kugira ibyo abarusha, bikaba ngombwa ko kuvugana nabo cyangwa gusabana nabo bidakunda bitewe n'uko nabo babona cyangwa uko nabiyumvamo. Ni umuntu witinya, ushobora kugira ikintu yifitemo muri we ashaka kukubwira, aho kugira ngo aze kikubwira akabanza kugicisha ahandi ukazabyumva ahandi. Ni umuntu byoroshye kujyana mu byo ushaka iyo yemeye kukumva cyangwa yakwiyumvishijemo yumva yuko muri kumwe muri byose. Icyo umubwiye cyose aracyumva, yanakwitangira ariko akakorera buri kimwe. Colombe ni umuntu uzi kubaho mu buzima bwiza kandi yifuza, kandi uzi kubaho mu buzima burenze ibihwanye n'ibyo atekereza cyangwa n'ibyo abona cyangwa n'ubuzima bagiyemo. Ni umuntu uba wumva yakwigaragaza nk'aho ari umuntu ugaragara neza mu bandi cyangwa ufite icyo arusha abandi cyangwa ubaho mu buzima buhenze cyangwa ufite ibintu bitandukanye bishobora kumukururira kuba yagaragara nk'aho ari umuntu w'agaciro cyangwa ukomeye mu bandi. Ntabwo ajya apfa kwihishira, aravuga ikimurimo cyose arakikwereka, niyo kwanza arabikwereka bikagaragara. Nubwo adashobora kubikubwira, ashobora kubibwira abandi, yisanzuraho cyangwa afata n'inkoramutima kuri we. Ni umuntu ubaho mu buzima aba yumva yifuza kandi yumva ko bwazamugirira akamaro. Ni umuntu w'inshuti nziza utajya upfa kwibagirwa abantu babanye cyangwa baba bafite ikintu bahuriyeho, uretse ko ashobora kukwirengagiza. Ni umunyakuri rimwe na rimwe, uretse ko abikora abona ko hari ikintu bishobora kumumarira cy'inyungu nziza. Ubundi usanga akunda kwihishira. Mu rukundo ni wa muntu ukunda akaguha umutima we wose, kandi akabijyamo akaba yumva yanakwitangira akagukorera buri kimwe iyo yagukunze. Ariko nanone yakwanze, ni wamunyweraho n'amazi kuko ahita yanga umuntu runuka, akaba atakongera no kukwiyumvamo mu buzima bwe. Ni umuntu uba uraho utegereje ko hari umuntu ushobora kuza akamufasha akamugeza ku kintu, cyangwa kumva ko hari umuntu uzamuyobora ahantu runaka, kuko muri we ageramo kwitinya no kumva ko yakwisanzura ku bantu. Biba bimugoye, niyo mpamvu aba yumva ko hari inzira bizacamo akagera kuri kimwe, cyangwa akagenda agera ku bintu bitandukanye, ariko hari umuntu wabimufashijemo. Azi kubaho neza mu buzima yifuza, kandi mu buzima aba yumva butabangamira abandi, kandi akaba afatuje ari wa muntu ucecetse. Ni umuntu inyuma ugaragarira mu bandi nk'aho ari umuntu ucecetse utagira amagambo menshi, kandi uzi kwisanzura, kandi akabana n'abandi mu mahoro, kandi utajya upfa kwivanga mu bintu cyangwa upfe kubona yapfuye kwisanzura ku bantu bose. Colombe ni umuntu uzi kubaho mu buzima yifuza, kandi utajya upfa kujya mu bintu bitamufitiye inyungu mu buzima bwe. Bana natwe kandi ukomeze gusangiza abandi iki kiganiro tugusobanuramo amazina, mubwira ngo ikiganiro ubusobanuro bw'amazina nakagaruka. Nitwa Binshuti Jacques, ndabakunda cyane. Ciao ciao, naho ubutaha.